imyanda y'ibyaha. Igihe tugiye kwigira hamwe ni Kiza Leonidas, tugiye kuganirira hamwe ijambo ritubwira ngo ingeso mbi zitera indwara. Ubwo kubumva neza indwara zikomoka ku ngeso mbi nizo tugiye kurebera hamwe, ndetse nibiba ngombwa turebe n'imiti yadufasha kugira ngo dushobore kwigoboka igihe cyose dufashwe n'indwara zitewe n'ingeso mbi. Ingeso mbi rero iyo bavuze ijambo ingeso ni akamenyero karema ingeso, agakozwe gato karema ingeso ikarema akarande kakabyara umurage. Ni ukuvuga ngo ukora gato wagasubiramo kenshi kakakubera ingeso, wakomeza kugasubiramo kakaba akarande k'ihererekanyamurage, wakomeza kugasubiramo nanone nyuma yo kukuremera ingeso kakakubera akarande kakaba umurage uzasiga mu bawe no mu bazagukomokaho. Ibyo nibyo byitwa ingeso. Ingeso rero twagiye dutozwa na ba sogokuruza akarande, ni nazo tugenda duhangana nazo. Noneho tugiye kureba izo ndwara zigenda ziduteza maze zikitwa indwara z'ihererekanyamurage. Ndetse ubundi bikunda kuvugwa mu itegeko ngira ngo ni irya kabiri, aho Imana yavuze ngo mpora abana gukiranirwa kwa base nkageza ku buzukuruza babo bibihe igihumbi. Ni ukuvuga ngo mu gisekuru cya kane ingeso mbi ziba zigikurikiranya umwana, ziva mu mubyeyi zijya mu mwana we, zikava mu mwana zijya mu mwuzukuru, zikava mu mwuzukuru zijya mu mwuzukuruza. Ibyo byose aba ari izo ngeso zikomeza kudukurikirana. Ijambo ry'Imana se ryo ribivugaho iki ku bijyanye n'ingeso mbi zitera indwara? Ese ubundi ingeso mbi ni iki? Ingeso mbi bishatse kuvuga iki? Ingeso mbi zishatse kuvuga imyitwarire mibi inyuranyije n'ubushake bw'Imana. Hari icyo umunyamigani yavuze ashaka kutwereka zimwe muri izo ngeso mbi. Mu migani igice cya 6 kuri uyu murongo wa 16 naho turagira icyo tuhasoma. Imigani 6 uhereye ku murongo wa 16 haranditse hati: hariho ibintu 6 ndetse 7 Uwiteka yanga bimubera ikizira n'ibi: ni amaso y'ubwibone, ni ururimi rubeshya, ni amaboko avusha amaraso y'utariho urubanza, ni umutima ugambirira ibibi, ni amaguru yihutira kugira urugomo, ni umugabo w'indarikwa uvuga ibinyoma, n'uteranya abavandimwe. Ibi byose ni ingeso mbi Imana yanga, ndetse ngo biyibera ikizira, bikayibera nanone bikayibera umunuko, maze ababikora imbere y'Imana bakaba ari abanyangeso mbi, akaba aribo bitwa abakora ibizira. Aha rero batweretse ko hariho ngo n'amaguru yihutira kugira urugomo. Hari igihe ushaka gutuma umwana cyangwa se washaka kumucyaha no kumukosora, akagukangisha kwirukanka akagusigisha amaguru. Ayo ni amaguru yihutira kugira urugomo. Ni ugusuzugura ariko akoresheje amaguru, maze akakugomera yitwaje amaguru ye cyangwa se akoresheje kwirukanka akaba akugomeye. Ibyo nabyo ni ingeso mbi cyangwa se ni agasuzuguro. Ariko turakomeza twihute uko dushaka kureba indwara ziterwa nabyo. Mu gitabo cya Zaburi 107 naho hatubwira ingaruka z'ingeso mbi. Zaburi 107 duhereye ku murongo wa 17 harimo aya magambo atubwira atya. Zaburi 107 uhereye ku murongo wa 17 haranditse hati: Zaburi 107 guhera ku murongo wa 17 haranditse hati: ibimarima bihondagurirwa ibicumuro byabyo no gukiranirwa kwabyo. Imitima yabo ihurwa ibyo kurya iyo biva bikajya, bakegera amarembo y'urupfu, maze bagatakira Uwiteka bari mu byago, akabakiza imibabaro yabo, akohereza ijambo rye, akabakiza indwara, akabakiza kwinjira mu mva zabo. Abo bashimire Uwiteka kugira neza kwe,
n'imirimo itangaza yakoreye abantu. Abo ni abatakira Imana bari mu burwayi bakayitura ibibababaje, wenda aribo ba nyirabayazana b'ingeso zabo. Iyo dusomye mu gitabo cy'Uwifuzwa ibihe byose, kitubwira ko abantu benshi basangaga Yesu ngo abakize, ngo nibo bari ba nyirabayazana b'indwara zabo. Ariko ngo Yesu ntabwo yangaga kubagaruramo ubuzima, Yesu ntabwo yangaga kubakiza. Muri iki gitabo cy'Uwifuzwa ibihe byose, ku rupapuro rwa 702 tuhasoma aya magambo atubwira atya ati: bazarambika ibiganza ku barwayi bakire. Iyi si mureba ni ibitaro bigari, ariko Kristo yazanywe no gukiza abarwayi no kubohora abari imfungwa za Satani. Yesu yari ubuzima bwose, akaba n'imbaraga zose. Yahaga abarwayi ubugingo bwe, abarwayi n'abababaye, abatewe n'abadayimoni, kandi abamukeneragaho gukira ntabwo yabasezereraga amaramasa. Umukiza ntabwo yirengagizaga abamukeneragaho ubufasha, akenshi babaga aribo ba nyirabayazana b'indwara zabo. Nyamara ntabwo yangaga kubagaruramo ubuzima. Iyo mbaraga y'ukuri yasohokaga muri Kristo, akayiha abo batindi b'abinazi bahitaga biyumvamo ibyaha byabo, kandi abenshi bagakira indwara zabo z'iby'umwuka n'iby'umubiri. Iteka ryose ubutumwa bwiza buzahorana iyo mbaraga. Ndagira ngo imbaraga ikiza iri mu butumwa bwiza ni nayo yazanye Yesu, bituma yitangira kugira ngo akize umutima icyaha, akize umubiri indwara, maze akize n'ubutindi bw'ubukene mu bantu. Abantu abashyiremo kunyurwa, gutuma kubana n'Imana bituma banyurwa nuko baramutse, maze yigisha abigishwa be gusaba ibyo kurya by'uwo munsi kugira ngo be guhorana ubuhahara bw'ibizaba bwo gutegera akazabejo. Ibyo nabyo biri mu bitera benshi indwara ndetse no guhangayika kubwo kwibaza uko ejo bazamera. Ubwo rero ubutumwa bwiza nanone bufite imbaraga yo gukiza abantu indwara zabo. Nubwo aribo ba nyirabayazana, ntabwo umukiza yanga kubagaruramo ubuzima iyo bamutakiye bari mu mibabaro, bakamugarukira abicishije bugufi, bakamusenga basaba imbabazi. Yesu yemera kubakiza, akabakiza indwara zabo z'iby'umwuka ndetse n'iby'umubiri. Ni nako batubwiye ngo iteka ryose ubutumwa bwiza buzahorana iyo mbaraga ikiza. Tumenye kwivura ku rupapuro rwa 10 dusomamo amagambo akomeye mu mugabane wa 2. Harimo indwara zikomoka ku ngeso mbi. Ku rupapuro rwa 10 tumenye kwivura volume ya 2 harimo aya magambo atubwira ati: uburyo indwara nyinshi ziterwa n'ingeso mbi. Reka tuvuge zimwe muri izo ndwara zikomoka ku ngeso mbi. Aha kuri iyi paji ya 10 haranditse ngo: burya rero indwara nyinshi ziterwa nuko hari abanyabinyoma, izindi zigaterwa nuko hari abajura, izindi zigaterwa nuko hari abanebwe, izindi zigaterwa nuko hari abanyamujinya. Abo bose ngiki gituma noneho dukeneye abaganga bavura umutima n'umubiri. Indwara nyinshi zizakizwa no kuba umukristo unyuzwe kandi ukaba umuntu ufite kwihangana. Ibyo nibyo bizakiza indwara nyinshi. Ntabwo hariho izitazavugutirwa kapusine, ntabwo ze zose zizakizwa na tungurusumu. Kurya onyo ntabwo bizavura indwara zose, cyangwa se kunywa amazi atetse. Ahubwo hano haranditse ngo nicyo gituma Yesu yavuraga abenshi akababwira aya magambo ngo: ibyaha byawe urabibabariwe, kandi genda ntukongere gukora icyaha, kugira ngo utazabona ishyano riruta irya mbere. Indwara nyinshi zabaga zarakomotse ku cyaha abantu bimenyereje. Urya Mariya yirukanyemo abadayimoni 7, ngo ingeso y'ubusambanyi niyo yamuteraga guhora afatwa n'abadayimoni. Igihe yamukizaga iyo ngeso, n'indwara ze zarakize. Hano harakomeje ati: kandi akababwira ati genda ntukongere gukora icyaha. Bitabaye bityo twayegera igihe twibwira ko azaduha imiti itera umwete abantu babanebwe, cyangwa se akaduha imiti ikuraho ubunebwe, cyangwa se akaduha imiti itera kugira neza, bigatuma wubaha kandi ugaha agaciro bagenzi bawe, hamwe no kwita ku byabo. Kwibwira ko imiti yakiza indwara zitewe n'ingeso mbi ni ukwibeshya. Inyinshi zizakizwa no kwihana. Rero niyo mpamvu hari indwara ziterwa n'ingeso mbi, hari n'ingeso mbi ziterwa n'indwara. Ariko uyu munsi reka turebe noneho zimwe mu ndwara ziterwa n'ingeso mbi, nicyo dushaka kurebera hamwe.
abantu benshi b'ibimuga bashobora gukira, uwabaha gukunda no kugirira abandi urugwiro, uwabaha kwibagirwa, uwabaha kwiyibagirwa bakabanza ibyiza abandi, uwabaha kwiringira kw'abandi babitayeho, ukabaha n'umwete ku nshingano zabo, byabaha ubutaraga mu ngingo zabo nazo zikaba nzima. Buriya ingeso mbi nyinshi ziterwa indwara nyinshi ziterwa n'ingeso mbi. Aha reka tuvuge wenda nk'indwara y'umwijima. Umwijima ni inyama igizwe n'amaraso, niyo kigega cy'amaraso atunga umubiri wose. Umwijima niwo ubikira umubiri wose amaraso kandi ukayatunganya kugira ngo akwirakwire mu ngingo ameze neza cyangwa se ayunguruye afite isuku. Iyo nyama iziritswe mu nda ahagana mu ibondo ry'iburyo. Aho niho umwijima ukunda kugaragarira, muri iryo bondo ry'iburyo. Niyo mpamvu kuri benshi barwaye indwara y'umwijima ibimenyetso bakunda kubishakira mu ruhande rw'iburyo. Noneho iyo ndwara iyo nyama y'umwijima niyo ibikira izindi ngingo amaraso kugira ngo nanone ubashe kuzisaranganyiriza zikwirwemo amaraso. Niyo mpamvu umwijima bakunda kuwita ngo ni mere des organes cyangwa se nyina w'izindi ngingo, bitewe nuko ugaburira izo ngingo zindi kugira ngo nazo ziwubone. Umwijima niwo utegura indurwe inoza ibyo kurya cyane cyane ibirimo amavuta. Niyo mpamvu abantu benshi babuzwa kurya amavuta nijoro, nuko bikunda kuwuremerera bikawugora cyane gutandukanya ayo mavuta n'ibindi cyangwa se kunogereza ibyo umuntu yariye birimo amavuta. Ibyo bigatuma nanone abenshi baremererwa iyo bariye amavuta nijoro. Ndetse ku basomye igitabo cy'inama zigirwa itorero umugabane wa 2 ku rupapuro rw'192 haratubwira hati ibyo kurya by'ibinyampeke n'amatunda byaringanijwe neza, bitarimo amavuta, bitarimo n'ibyo kubiryoshya cyangwa se kubirunga ibirungo bikabije, ngo bizaba ibyo kurya bikwiriye gushyirwa ku meza y'abantu bose bavuga yuko bitegura kujya mu ijuru. Abitegura ijuru bazakoresha ibyo kurya karemano nk'uko Imana yabiremye, bitabanje guhindurwa n'inganda cyangwa se gushyirwamo ibibihindura. Niyo mpamvu hano batubwiye ngo umwijima niwo utegura indurwe, umwijima niwo utegura indurwe inoza ibyo kurya cyane cyane ibirimo amavuta. Nicyo gituma iyo umwijima urwaye babuza umurwayi ibintu byose by'ibinyamavuta, indurwe iba ari nke, bigatuma uwariye amavuta arwaye umwijima amererwa nabi. Iyo ndurwe rero iyo ndurwe nanone igiye gusa n'imvange y'ubururu n'icyatsi kibisi, noneho ikabikwa mu gasabo k'indurwe, igizwe n'amazi n'imyunyu ngugu. Iyo ndurwe kandi yo mu gasabo k'indurwe ni urugimbu rukomoka mu byo kurya byitwa cholesterol, rukwirakwiranya imisemburo ikenewe mu ngingo z'umuntu, hamwe n'umunyu ngugu ushinzwe gusohora imyanda bita phosphore. Niyo itera kandi igikuriro cy'ingingo, kuko iyo ndurwe ishinzwe kuzibura kandi ikarinda amagufa ndetse ikanayakomeza. Umwijima rero ushinzwe kubika isukari neza, ukabika ibinyarugimbu byose hamwe n'inkingiramubiri, ndetse ukazigama neza amavitamine nka vitamine A, vitamine B na vitamine K. Umwijima kandi wirukana imyanda mu ngingo zose. Nicyo gituma umuntu urwaye atagira na hamwe hakora neza iyo umuntu yarwaye umwijima, bitewe nuko ari uhunika ziriya vitamine zavuzwe haruguru, ari nawo nanone iyo uhungabanye ingingo nazo zirahungabana zikababarana nawo. Ngicyo igituma umwijima rero nawo ugomba kurindwa, ugakenera amahoro menshi, ugakenera gusinzira neza, ukenera ikiruhuko, kandi ukenera kutaremererwa
n'ibinyamavuta byinshi cyangwa se menshi, ibyo nibyo bifasha umwijima. Dore bimwe mu bimenyetso biranga ko umwijima urwaye: ni ukweruruka amaso akajya kuba umuhondo cyangwa se n'uruhu bwarwo rukajya kuba umuhondo, iminwa igakunda gufatira igahora ikakaye cyangwa se ukagira amacandwe y'ururenda, ni uguhorana ikizizi, umuntu agahora ashaririye akagaragaza umubabaro. Ikindi ni umwuka unuka nabi. Kunutsa umwuka nacyo ni ikimenyetso cy'umwijima utamerewe neza cyangwa se udakora neza. Nanone isesemi no kuruka bishobora kubaho rimwe na rimwe bitewe n'umwijima udakora neza. Nanone kuribwa n'umutwe w'uburyo bwose cyangwa se ukababara umutwe wose, no kugira isereri rimwe na rimwe ukazungera, ndetse no kwituma umwanda usa nabi, ndetse no gukunda gufuruta uruhu ntirunogerezwe cyangwa se rugahorana uduheri rutanoze, rugakunda kumeraho uduheri. Nanone umwijima udakora neza utera impatwe itagira uruhero rw'imiti cyangwa se igoranye, kwituma bikagorana. Nanone umuntu akunda kurwara rimwe na rimwe bigasimburana n'impiswi rimwe na rimwe, noneho ukagira agasonga aharinganiye no mu mwijima cyangwa se muri rwa ruhande twavuze mu rubavu rw'iburyo, ahagana mu mugongo uruhande rumwe. Umuntu agakunda kurakazwa n'ubusa no kwivumbura. Umuntu agakunda kuba nabi ku buryo bwigaragaje. Umuntu agakunda kubura ibitotsi nijoro ntasinzire bihagije cyangwa bigacikagurika. Umuntu agakunda guhondobera no gukunda guhunikira amaze kurya. Igihe cyose urangije kurya aho wicaye ugasanga uhunikira usinzira. Ukagira agakorora kadacika igihe hari imbeho cyangwa se gatunguranye. Noneho hakabaho kwijima kw'amaraso, ndetse no kutareba neza, umuntu ntashobore kureba amaso agashaka guhuma. Ugakunda kwikanga cyane cyane ku bana batoya, noneho no kwiruhutsa inshuro nyinshi. Ibyo ni ibimenyetso bigaragaza ko umwijima urwaye cyangwa se utamerewe neza cyangwa se udakora neza. None se ni ibiki bituma umwijima umererwa nabi? Kubera iki umwijima ukunda kurwara? Muri iki gitabo n'ubundi tumenye kwivura umugabane wa 2, kuri uru rupapuro rwa 12, ingorane zigera ku mwijima ziba ziturutse hehe? Ziba zije muri ubu buryo bukurikira: ubwenge bugufi butazi igikwiriye, bushakira amahoro aho atari, nyirabwo akababazwa nuko ibye bitagenda nk'uko ashaka cyangwa se bitamugendekeye uko ashaka. Ibyo nabyo bishobora kubuza umuntu umutekano mu ntekerezo, bikagwa nabi, umwijima we ukamererwa nabi. Ikindi ni igihombo cy'ibintu n'abantu. Bishobora nabyo gutera umuntu guhangayika, agashaka kugarura ibidashoboka, ukaganya utenda kwiha ibyo wabuze. Nabyo bikangiza urugingo rushinzwe gahunda y'umubiri, noneho umuntu akuma ahagaze. Nabyo ibyo bishobora gutera umwijima kumererwa nabi. Kuvuga nabi nabyo cyangwa se guhubuka nabyo bishobora gutera nyirabyo kugarukwa cyangwa se ingaruka zo kumererwa nabi k'umwijima. Ibyo nabyo bishobora kuwurwaza. Nibyo ibyo wavuze cyangwa se wakoze bikagutera guhemuka cyangwa se urwango rudashira, nabyo bishobora gutera umwijima. Uwo mutekano muke ukangiriza ingingo zawe, nabyo ni bimwe mu bitera umwijima kurwara. Nanone guhisha ibanga ritamenyekana cyangwa se gutandukana n'uwo wakundaga akakujya kure, noneho kuzambiriza umuntu utabigambiriye, kunanirwa inshingano zikureba ugahora wibutswa ibyo ushinzwe cyangwa ibikureba, kunyuranya n'uwo ukunda mu migambi, nabyo bishobora kuba ingaruka z'umwijima cyangwa se bikawangiriza. Bishobora gutera umwijima kumererwa nabi. Ikindi kandi gitera umwijima kurwara ni indyo mbi cyangwa se kurya nabi, nabyo bitera umwijima.
indyo mbi rero igizwe no kurya ubwoko bumwe kandi umuntu akabihorera ugahora ubisubiramo. Noneho ibyo nabyo wabirya ndetse ugashaka gutegekwa nabyo ukarenza urugero, ibyo nabyo bishobora gutera umwijima kurwara. Hari n'ibindi byinshi cyane bitera umwijima kurwara, ndetse indwara z'umwijima zirimo amoko menshi. Hari umwijima wandura uwo bita hepatite virale, uba ufite virusi, noneho uwo nawe ukaba ushobora kwandura. Ibyo byose ni ibikomoka ku ngeso cyangwa se ku mutekano muke uba umuntu aba yifitiye, maze bigatera umwijima we kumererwa nabi. Reka tubabwire ko uhereye igihe icyaha cyinjiraga mu isi kikaza hano ku isi, umuntu avuka atagira ubuzima. Umuntu aravuka agatangira ubuzima bwe arira cyangwa se atishimye, agakura aganyishwa nuko ibintu bitameze nk'uko ashaka, akarinda afatanyuzwe n'ibyo afite. Iyo nayo ni ingorane isi yifiteho. Ibyo nabyo biri mu bitera ingaruka kurwara. Umuntu avuka arira, agakura cyangwa se akabaho aganyishwa nuko ibintu bitagenda nk'uko ashaka, akazarinda apfa atanyuzwe n'ibyo afite. Ibyo nabyo bigatera umwijima we kumererwa nabi cyangwa se bikaba intandaro y'indwara. Umusaruro w'ibyo ngibyo rero ni ubwenge butazi neza Imana. Kutamenya neza Imana, murabizi ko Adamu na Eva, igihe Adamu yaboshyaga gukora icyaha bagacumura, we yabanje kubaza Eva ati, harya koko Imana yababujije, yabemereye kurya ku biri muri iyi ngobyi byose? Yibaza nkana, nuko Eva aramusubiza ati, Imana yatwemereye kurya ku byo kurya byo muri iyi ngobyi byose, keretse igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi, nicyo itatwemereye kurya cyangwa se gukoraho. Yaratubwiye ati, ntimukazakiryeho, ntimukagikoreho, umunsi mwakiriyeho no gupfa muzapfa. Satani akomeza kumwereka ko Imana itabakunda, kuko iyo ibakunda ibitarababujije kurya kuri icyo giti, kuko ari icy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi. Aravuga ati, yabonye ko mushobora kumera nk'Imana ku byo kumenya icyiza n'ikibi, maze ibaha ibiti byose ikimwe irakibagomwa, bigaragaza ko itabakunda. Uko gushidikanya ubugiraneza bw'Imana, icyo cyaha cya mbere Adamu na Eva baguyemo, maze bisiga batanyuzwe, bisiga batishimiye iby'Imana yabageneye, maze bibabyarira kutanyurwa. Noneho ubwenge butazi neza Imana ni kimwe mu musaruro wo kutanyurwa n'iby'Imana yagukoreye. Icya kabiri, umutima mubi kandi wuzuye ingeso mbi, icyo nacyo ni icya kabiri cy'umusaruro nanone wo kutamenya Imana. Icya gatatu, ni intekerezo zizi guhimba ibyaha no kubitubura. Icyo nacyo inganzo y'ikibi burya iba mu muntu. Niyo mpamvu abaririmbyi bavuze bati, ariko mu ijuru ko hari heza, nta n'ikibi cyari kiriyo, ubugome bungana kuriya Satani yabwigiye he? Imana ko yari iriyo, nta kibi kiba mu ijuru, ko nta n'ikigeze kubayo, ubugome bungana kuriya Satani yabwigiye he? Ikibi ni inganzo y'ikibi burya iba muri nyiracyo. Niyo mpamvu batubwiye ngo iyo umuntu atakomeje abaho tazi Imana, akomeza kugira intekerezo zizi guhimba ibibi n'ibyaha ndetse no kubitubura. Ni umubiri ushoborwa n'indwara vuba vuba cyangwa se n'ubumuga, nanone umuntu akagira imikorere itagira gahunda. Ibyo byose ni umusaruro wo kutamenya Imana. Noneho iyo umwijima urwaye, akenshi ubu bitewe n'ibi bikurikira: ni ugusonza kenshi. Icya kabiri, ni ukurya mu kajagari. Usanga bamwe barya bandika, abandi bakarya bari muri telefone, abandi bakarya basoma, abandi bakarya bari mu yindi mirimo. Ibyo byose ni bimwe mu bitera indwara y'umwijima. Icya gatatu, ni ugukora ubutaruhuka amanywa na nijoro. Kwa kundi bavuga ngo ni amasaha 24 kuri 24. Ibyo bituma imyanda igakurwa mu mwijima, amaraso akandura. Ubwo bwandure bwamara kugera mu mubiri, bikazajya bituma umuntu afatwa n'indwara vuba, maze virusi zikaba nyinshi mu maraso. Ibyo bikazajya bituma umuntu atsindwa n'indwara aho zishakiye hose, kandi
nanone amaraso yamara kwandura wajya umara no kwiyuhagira ugasanga wishimagura ukaribwa bitewe n'imyanda yagiye mu maraso atogejwe. Nanone kudasinzira bihagije nacyo ni kimwe mu bitera umwijima kurwara. Nyuma yo gukora ubutaruhuka bibyarira abantu kudasinzira bihagije cyangwa se kutaryama nibura amasaha 8. Niyo masaha yagenewe buri wese ushaka gusinzira neza ku rugero rukwiriye, ni amasaha 8. Noneho icya gatanu gitera umwijima kurwara ni ibisindisha. Inzoga nazo zitera umwijima kurwara maze zikawukenesha ndetse zigatuma umuntu atagira na apeti yo kurya, umuntu akabura ubushake bwo kuryoherwa, imwe mu myanya ijyana uburyohe mu bwonko igapfa maze umuntu akabura ubushake bwo kurya. Icya gatandatu ni ukurya ibinyarugimbu cyangwa se ibikomoka ku nyamaswa bifite urugimbu rwinshi byo bita graisse, amavuta akaba menshi mu mwijima, nuko rero umuntu akarwara nabwo bigatera umwijima. Niyo mpamvu abawurwayi bakunda kubuzwa cyane gukoresha ibintu bikomoka ku nyamaswa cyangwa se ku matungo. Icya karindwi, guhora mu biguteye ubwoba, ugahora mu bihagarika umutima, nabyo biri mu bintu bitera umwijima kurwara. None se wabwirwa n'iki ko umwijima urwaye? Noneho umwijima, dore ibimenyetso wisuzumiraho ko umwijima utangiye kugira intege nke. Icya mbere ni ukugira ibitotsi bike nijoro. Icya kabiri ni ugukunda guhunikira umaze kurya. Icya gatatu ni ukubabazwa n'akantu kose cyangwa se kubabazwa na gato. Icya kane ni ibinya mu maguru ndetse no mu maboko. Gatanu ni indwara z'amaso cyangwa se kutareba neza. Gatandatu kuribwa mu mara hakazamo imivurungano. Karindwi agakorora gake kaza mu gihe cy'imbeho. 8 ni uruhu rwerurutse wakwisiga amavuta ntafate. 9 ni inzozi nyinshi ku bantu bakuze, naho ku bana bagakunda kwikanga nijoro. Ndetse icya 10 ni ukunanirwa, umunaniro mwinshi, no kurya ibyo kurya bigatinda kuva mu nda. Ibyo nabyo ni bimwe mu bintu bitera umwijima kurwara. None se umwijima wawugobokesha iki igihe wamaze kumenya ko wawurwaye? Hari uwo bita hepatite B, hari uwo bita hepatite C, hari uwo bita hepatite virale, ndetse hari n'umwijima ukennye wa cirrhose bakunda kwita ngo ni jaune, utera uruhu kweruruka ugatuma nanone amaraso y'umuntu akena ku bantu bakuze, naho ku bana batoya bakarwara bwaki maze amaraso yabo agakena. Kwirwanaho kw'ingingo zabo, abasirikare bakaba bake mu mubiri maze bigatuma umwijima unanirwa kugaburira izindi ngingo. Ibyo birawukenesha kandi bikawusigira ububabare ndetse bikawusigira n'uburibwe, bikawusigira n'ubundi burwayi bwinshi. Hari byinshi rero mu bivura umwijima cyangwa se ibyo kurya by'ingenzi mu kugoboka umwijima. Hari igitunguru cya onyo, hari akatsi kitwa igishihe cy'ishyamba bise ngo ni polipode, nacyo iyo ugisekuye amababi yacyo cyamara kunoga ugashyiramo ikirahuri cy'amazi meza ukayanywa, bishobora gukorwa mu minsi 7, nabyo bikavura uwo mwijima. Nanone igihwarara cyo bise ngo ni chardonnay, nacyo kirawuvura kikanawufasha. Hari akitwa radi kameze nk'akajumba gatukura, radi rouge, hari n'izimyeru ariko izitukura cyane nizo zifasha umwijima, nazo ni zimwe mu bishobora gufasha umwijima. Amavuta ya elayo nayo ni kimwe mu nshuti z'umwijima mu biribwa biwufasha. Igisura kiriya kiribwa bita ikinyamugezi cyangwa se gacoma, nacyo ni kimwe mu bivura umwijima kuko cyoza amaraso kandi kigakura virusi mu mwijima cyangwa se mu maraso. Nanone igitovu nacyo ni kimwe mu bivura umwijima. Nanone inkeri ziva ku biti by'ishyamba nazo ziri mu bivura umwijima. Noneho
n'ibumba naryo ni kimwe mu bimera bivura umwijima. Umwijima rero ufite ibyawugoboka byinshi, ariko reka tuvuge kimwe cy'ingenzi cyane gishobora kuvura amoko menshi y'umwijima uko waba ufashe kose. Iyo ufashe igisura kiriya kimwe cya gacoma cyangwa se cy'ikinyamugezi niko bakunda kucyita abanyarwanda, ukagisekura cyuzuye amashyi, cyamara kunoga ugashyiramo igice cya litiro cy'amazi, ukakiyungurura neza, ukanywaho igice cy'ikirahuri mu gitondo, ikindi nimugoroba. Bibaye byiza washyiramo n'ikiyiko kimwe cy'amavuta y'igihwagari, cyangwa se ugashyiramo umutobe w'ibitoki akaba ari ufunguza ukawugira amazi, ukabikora mu gitondo na nimugoroba. Iminsi ine umwijima uba umaze koga, uba umaze gushiramo virusi zo mu maraso, ndetse uba ushobora no kuba nko kubakoresha amata, kubashumba ushobora kuyanywa ntakugireho ingaruka, bitewe n'uko bamaze no kugabanya ibinure mu mwijima ukoresheje icyo gisura. Icyo gisura kandi kiri mu bivura umugongo, kuri bamwe bakunda kurwara umugongo, kuri bamwe batagira rutangira mu kwihagarika, kuri bamwe bakunda kurwara indwara z'intandamyi zifata mu kiziba cy'inda, ibyo bita infection urinaire cyangwa se imyanda yo mu ruhago no mu kiziba cy'inda muri bas ventre, kuri bamwe bakunda gusohora amazi yerurutse asa nayo yinyugujwe mu kintu cyavuyemo amata, ngo ni ku gitsina gore. Iyo bakoresheje icyo gisura nacyo kirabavura cyane, ndetse niyo wagiteka ukarya imboga zacyo ubundi ukajya unywa amazi yacyo, nabyo bivura izo ndwara zo mu kiziba cy'inda. Igisura kandi kivura indwara z'uruhu, kuri bamwe bakunda kugira umubiri ugaye imboga bitewe no kutazikoresha kenshi, maze bigatuma uruhu rwabo rutangira kwirabura rukazaho amabara, cyangwa se rugahindura isura uko umuntu yasaga ntaba ariko akomeza gusa. Uwari inzobe agatangira kugira amabara y'urukara, uwari urukara kirabura cyane. Iyo akoresheje icyo gisura 3 mu cyumweru ugenda urenga umunsi umwe, ukabikora mu gihe cy'ukwezi, bituma ibara ry'uruhu rwawe ryongera gusubira kuri gahunda yagenwe. Hari n'abarwara hano kudusenda abageni munsi y'amaso, indwara zirabuza uruhu cyangwa rugashya rugatukuriza, bikajya kwitwa ngo ni ibitutsikazi. Ibyo nabyo bishobora no kuba n'ibihundekazi cyangwa bikaba n'ibizungukazi, bitewe no kubura ayo mavitamine cyangwa se izo ntungamubiri ziva mu mboga, no kurwara indwara zo mu kiziba cy'inda, bijya bituma abantu benshi barwara izo ndwara. Rero iyo uriye igisura ni kimwe mu bivura izo ndwara zo mu kiziba cy'inda, kandi iyo zikize n'urwo ruhu rurongera rugasubirana ibara ryarwo, maze umuntu agacya kandi agahorana itoto ritari iryo amavuta yisize gusa, ahubwo riri no mu ngingo n'imbere mu maraso. Ibyo bikomoka ku gisura. Uwavuga iby'igisura bwacya bukira, kuko kivura indwara z'amoko atandukanye kandi z'uburyo bwinshi. Igisura gifite ibintu byinshi gishobora gukiza. Hano nacyo kirakize cyane mu myunyungugu, ibyo bita sere minero, by'umwihariko gifite ubutare, ibyo bita fer, gifite ibyo bita phosphore, gifite ibyo bita magnesium, gifite calcium ituma abantu benshi bayibuze bakunda kuruka mu modoka iyo bakubitanye na moteri y'imodoka cyangwa za bandefire bakagenda bafite isesemi nyinshi. Gifite ibyo bita silicium, ibyo byose ni imyunyungugu iboneka mu gisura. Ibi kandi bitera kuba kugikoresha bitera kuba ingirakamaro, bigitera kuba ingirakamaro mu ndwara zo mu muhogo. Igisura kigakunda kuvura indwara z'impyiko. Murabizi ko impyiko zifite amoko 12 zifatamo atandukanye. Igisura rero gihangana nazo zose, baba ari abihagarika bakaribwa, baba ari abihagarika amaraso, baba ari abihagarika amashyira, abo bose igisura kigenda kibavura muri bwa buryo twavuze gikoreshwa. Muri nyababyeyi no mu myanya ndangagitsina igisura kihakorera umurimo mwiza cyane. Igisura kandi gikora umurimo wo gutera kwihagarika neza, kigasohora imyanda iba yirundanije mu ngingo. Igisura gifite za vitamine A, gifite vitamine C, gifite na vitamine K, zimwe zituma umubiri ushobora kwirwanaho, n'ibindi bitavuzwe ahangaha byinshi cyane. Bigitera gukenerwa
ndetse n'abaganga n'abandi bose bakeneye kwivura. Umurimo w'igisura hamwe n'urutovu cyangwa se hamwe n'icyatsi bita igitovu n'amababi y'igipapayi, ibyo byose uko ari bitatu bitera urwagashya gukora neza cyane. Igisura gifite ubugiraneza burenze urugero, nawe uzakireba iyo ugikozeho gatoya. Umwanditsi umwe yaravuze ati gifite ubugiraneza burenze urugero, ndetse ubugiraneza bwacyo butuma n'impumyi itaberwaho cyameze. Hari n'igihe impumyi nayo ijya gukabakaba ngo ikoreho, kikamubwira kiti ndi hano. Nikikwereka ko uko kirwana aho ugikozeho niko kirwana no kubakiyambaza bose. Igisura gifite imirimo myinshi gikorera ubuzima bw'abantu, niyo mpamvu kugikoresha gifite umumaro mwinshi cyane. Dore rero uko gikoreshwa igisura. Noneho ushobora gushyushya amazi akabirindura, noneho ukabitereramo nkuko twabivuze. Ushobora gusoroma ibyuzuye amashyi ugashyushya litiro y'amazi, yamara kubira bya bisura ukabitereramo, noneho ugashyiramo amababi angana na grama 50, noneho ukabiterera muri litiro y'amazi, ukabitogotesha iminota 15, ukanywa ibiyiko 3 cyangwa se 4 ku munsi. Mu gitondo 2, nimugoroba 2. Ibyo bishobora kugufasha. Wanywa n'igice cy'ikirahuri mu gitondo, ikindi nimugoroba. Ushobora gutogotesha mu mazi make ukavuguta ukanywa igice cy'ikirahuri maze cyangwa se ikirahuri cyuzuye mu gitondo, ikindi saa 6 z'amanywa. Ibyo bishobora kukuvura indwara zo kwihagarika ukaribwa, bishobora kuvura indwara z'umugongo. Ibyo bikora mu gitondo na nimugoroba. Mu minsi 4 igisura kiba kirangije gukora umurimo wagitumye gukora mu ngingo zawe. Gifite imbaraga rero ikomeye, buri wese ashobora kukiyambaza. Hari abavuga batese uwakoresha ikifu hari icyo bitwaye. Nibyo, uwuzi icyo ashaka afata icyo abonye, niko umunyarwanda yavuze. Ariko icyumishijwe ntabwo kiba gifite imbaraga nk'igikoreshwa ari kibisi, kuko ikibisi kiba gifite ubutaraga bwinshi n'imbaraga zo kwirwanaho. Ariko icyumishijwe kikabetswa kikabifu kiba gifite imbaraga nkeya, kuko kiba cyamaze kuzinyagwa n'izuba cyanitsweho cyangwa se n'uburyo cyabitswemo no kumara iminsi kibitswe. Ibyo nabyo ni bimwe mu bishobora kugabanya imbaraga zacyo n'ubuzima bwacyo. Rero bavandimwe, indwara nubwo zikomeza kwibasira ubuzima bw'abantu, ariko ubugiraneza bw'Imana ntibuhwema kutugaragariza uko tugomba kwirwanaho. Nicyo gituma muri iki gitabo cya Yobu mu gice cya 36 kuri uyu murongo waho wa 10, Yobu yatubwiye aya magambo agira atya ati: reka twumve ubugiraneza bw'Imana ku banyabyaha, uko Imana ikomeza kutugirira neza itwihanangiriza. Mu gitabo cya Yobu 36 ku murongo wa 10 haranditse ngo: kandi iziburira amatwi yabo kugira ngo bumve ibyigisho, ikabihanangiririza kuva mu byaha. Nibayumvira bakayikorera, bazamara iminsi yabo baguwe neza, bazamara imyaka yabo mu byishimo. Ariko nibatayumvira bazarimbuzwa inkota, kandi bazapfa ari nta bwenge bafite. Abo ni abanyabyaha bari kubwirwa aya magambo. Wenda yaba ari njyewe nawe, kugira ngo nanone natwe tumenye iby'Imana itubwira mu ijambo ryayo, ibyo itubwira mu nama zayo, tumenye uko Imana ishaka kuturwanaho no kudukiza. Ni nayo mpamvu dukomeza kumva iyi miburo n'izi nama zikomoka mu ijambo ry'Imana, kugira ngo bidukize indwara zikomoka ku ngeso mbi. Ingeso mbi rero bavandimwe zitera indwara. Niyo mpamvu indwara z'akarande usanga zarakomeje kwibasira abantu umugabane munini, ndetse zaratinze kubavamo. Ugasanga zikomeza gukurikirana abantu zikabihererekanya murage, zikava mu mubyeyi zijya mu mwana, zikava mu mwana zijya mu mwuzukuru, kugeza ubwo zizagira no mu mwuzukuruza. Uyu mwanditsi w'igitabo cy'urugo ruhire, umugabane wa mbere, yahavuze aya amagambo atubwira atya ati: iyi si turimo kandi tubona ifite ubwoba, ubwihebe, agahinda n'ingorane nyinshi n'ishavu. Ibyo byose Satani yarabikoranije kugira ngo twe kubona umudendezo w'umutima utuma
utuma dusohoza ubushake bw'Imana. Mu byo Satani yateganije harimo no kubuza abantu amahoro n'ubumwe mu muryango, anyuriye mu bagabo n'abagore batabonye uburere bwiza kandi bukwiriye. Nicyo gituma dusabwa kumenya kwihangana, usobanukiwe neza ko usobanukiwe neza ko umushumba uragiye impumyi ayihora mu musaya kugira ngo itayoba ikarohama. Nicyo gituma benshi badashobora gukora neza utabanje kuberekera. Nicyo gituma uburezi bukenewe ndetse no kubyiga biri mu byihutirwa kuruta ibindi byigisho byose byagenewe umuryango. Burya uwize afite ubushake ntabura kumenya, kandi mu buryo hano baratubwiye ngo burya uwize afite ubushake ntabura kumenya. Reka twihute twumve indwara icyo ingeso mbi zidutera cyangwa se ingaruka z'ingeso mbi. Ku rupapuro rwa 44 muri aka gatabo k'urugo ruhire nomero ya 2 yarakomeje agira ati, ingeso mbi ni nk'imyambi irasirwa mu mwijima igakomeretsa imitima y'abantu bakunda amahoro. Reka dusesengure ingeso yo kwiba. Kwiba se bivahe? Cyangwa se biza bite? Cyangwa se bikorwa ite? Iyo ngeso isuzuguza abayifite n'imiryango ikorerwamo. Nk'uko muza gukomeza gusoma, muzasanga ko abantu benshi bifuza kubyara ariko ntibige uburezi, bakora uko bashoboye kose bakagwiza abana, maze amaherezo abo bana batigeze bigishwa gukora neza, gukorera abandi neza cyangwa se ibyiza, bagahinduka amahwa ahanda intekerezo z'abandi no kuba inkomyi z'umunezero w'abandi. Burya rero kurera bikwiriye kwitonderwa cyane. Kurera bisa no guhinga ugatera imbuto mbi cyangwa se nziza. Ni bibi rero gutera imbuto nziza mu murima utarinzwe neza cyangwa se utarahinzwe neza. Kwiba ni bibi. Ni bibi kubeshya. Ni bibi kugira amahane, kuko kamere y'umuntu wese ihora yifuza gutunga ibyo ataruhiye. Niyo mpamvu usanga abenshi cyane hari n'uhura n'ibyo abandi bataye, ukumva atangiye kwirema agatima, umutima hana watangira kumwibutsa no kumutegeka gutangaza ibyo yatoraguye ngo abishakisha babitaye. Kamere ikamubwira ngo gutoragura kuruta kwiba. Akumva ko adashobora kwiba, ariko ibyo atoraguye ntabihe ababitakaje. Ibyo nabyo ni bimwe mu nzira zo kwiba cyangwa se mu ntambwe zo kwiba. Kuva ku mwaka wa mbere cyangwa se kuva ku mwaka umwe kugeza ku myaka 2, umwana akunda byinshi ariko ntamenye gutandukanya ibye n'iby'abandi. Ibyo ni bimwe noneho mu ngeso tugiye gusesengura ngo turebe aho kwiba biva, uko bikorwa, uko bikura, ndetse n'ingaruka bitera mu muntu ugeze ubwo bimuteza indwara zidakira, bikazaba karande n'ihererekanyamurage. Aha baratubwiye ngo kuva ku myaka 2 kugeza ku myaka 6 umwana ashobora kwiyitirira ibintu by'abandi bitewe n'uko abikunze, wabimubuza akarira cyangwa se akarwana. Kugeza ku myaka 7 umwana atangira kubeshya, ahamya ko icyo afite ari icye bwite. Akibivuga nawe abasobanukiwe neza ko ariho abeshya, ariko icyo gihe ntiyemera kwitwa umujura. Kandi abataramenya ko kwiba cyangwa se ko uwibye abakoze ikintu gikomeye kandi kibi, ndetse kigizwe n'ibindi byaha bigishamikiyeho byinshi. Kwiba habamo kubeshya, kwiba habamo uburiganya, kwiba habamo uburyarya, kwiba habamo ubugome, kwiba habamo gusebanya, kwiba habamo inzangano, kwiba habamo urupfu. Ibyo byose bigenda bishamikiye kuri iyo ngeso mbi yo kwiba. Nko kwifuza kubeshya, kuremerera mugenzi wawe cyangwa se kumuremerera ibinyoma, bya bindi Bibiliya yavuze ngo ntugashinje mugenzi wawe ibinyoma. Ndetse hakabamo no kwiba, habamo no kuba umuhemu, kandi uko ubikora wese ntabwo azigera akundwa n'abandi, ndetse nawe ubwe ntabwo ajya yigirira icyizere, kandi abarenganije mugenzi we, akaba anashinja ibinyoma mugenzi we igihe amuhakaniye avuga ko amubeshyeye.
noneho aho ni ku myaka 7 basobanuraga uko ingeso mbi yo kwiba igenda ikurira mu muntu kandi ikamutera no kugira izindi ngeso mbi. Ku myaka 8 umwana w'umuhungu cyangwa se umwana w'umunyabwenge atangira kumenya ko kwiba ari umurimo mubi cyane. Mu myaka y'ubugimbi niho ubujura bushora imizi, niho bukura, ni naho bukomera. Noneho ni byiza gutesha umwana wawe hakiri kare, nk'uko uyu mwanditsi yabivuze mu gitabo cyitwa Uburezi bw'Umuryango bushyizwe mu bikorwa ku rupapuro rwa 256 Guide pratique d'éducation familiale. Aho niho bakomeje basobanura akaga ko kwiba cyangwa se ingaruka z'iyo ngeso. Hepfo yarakomeje, hari impamvu zinyuranye zishobora gutuma umwana ashobora kwiba ashaka kwinezeza. Abanza kugira amatsiko, ibyo bita curiosité, niyo nzira igana mu kwiba. Noneho nyuma yo kugira amatsiko agakurikizaho kwifuza, nyuma agakenera utuntu, mbese kwa kundi umuha ibintu ngo najye kubika, ukabona yihutiye gupfundura ngo ayirebe ibirimo, ngo nubona nubwo ngo atabyiba, akifuza utuntu tumunezeza n'utumuryohera. Noneho guhitamo nk'uko kuba cyane cyane ku mwana w'umuhungu, naho umwana w'umukobwa akunda kwiba utwenda duto duto dufite amabara meza, agakunda n'imitako yo mu biganza. Tumujya mubona kenshi bakunda gukinisha udutambaro, tumwe bakunda gufata bavuga ngo bari gukora iby'abana. Amaherezo nuko abana batangira kwiba amafaranga y'ababyeyi babo, bimwe byo bita kugavura cyangwa se uduceri dusagutse, ugasanga avuga ngo byahwaniyemo cyangwa ngo yazimiye. Noneho kugira ngo abone uko akora ingendo, agatangira kwiba yo gukoreshamo amatike ndetse no kujya kureba ibinezeza muri za filime. Abenshi bakunda kwiba bene ayo mafaranga ari aho bishingiye. Icyo gihe mu bugimbi umwana w'umuhungu akunda kunywa inzoga, akanywa itabi no kwigira igitangaza imbere ya bagenzi be. Abakobwa bo niho batangira kugira umurimbo, kwa kundi ugira ngo ugiye kumutuma akabanza kwiyuhagira no kwisiga ndetse no kwigira beza, bakabikunda batarashobora kubyigezaho. Bagakunda ibintu byo kwimakiya, ibintu byo kwisiga, ibintu mbese byo kwitunganya. Ibyo byose barabikenera ariko batarashobora kubyigezaho. Hariho n'abana biba bitewe no kutagira ubitaho kugira ngo bamubwire ibyo bashaka. Noneho kutamenya uwo batura amakene, kutabona uwo biyambaza, kutagira uwo babaza, ubwo ni ukuvuga ngo muri bwa burezi 7 abana bakorerwa, hariho abiba bitewe nuko batereranywe. Tibagira uwo babwira, tibagira uwo basaba, tibagira uwo babaza, tibagira uwo batura ikibazo. Cyangwa baba bafite n'ababyeyi bakaba batatuma bakora ku byo batunze cyangwa ku byo bafite babitirira. Ibyo nabyo bitera abana kwiba. Hariho n'abana biba bagira ngo babone ibyo gutunga, nubwo kwiba no kugira ngo babone ibyo gutanga. Nubwo kwiba no gutanga bidakwiriye kujyanirana cyangwa se bidahuje, hariho abiba kugira ngo batange impano, mbese akibira uwagiye guha, nabyo birashoboka. Abandi bakabikorera gushimwa no gushaka kwigaragaza. Abandi biba kubwo kugoboka abo bakunda ndetse no kubakura mu makuba. Hariho n'abana bifuza ibya bagenzi babo babarusha, amaherezo bakabyiba. Ariko abiba muri ubwo buryo biroroshye kuzabibakiza, kuko aba ari ukwifuza bikurura amaso yabo kubera ibyo babonanye abandi. Ibyo muzabisoma muri iki gitabo n'ubundi, Guide pratique d'éducation familiale, page 258. Indi ntambwe ituma umuntu yiba ni ukugira umutima utanyurwa n'ibyo afite. Namwe murabizi ko Abanyarwanda baca umugani ngo ugayibye abyibiramo, cyangwa se utanyuzwe n'ibyo afite nabyo abyibiramo. Bene aba bantu bahora bibwira ko ibyaba ari bike kandi ko bafite ingorane ziruta iz'abandi. Noneho ibyo bigaturuka kuki? Abantu bamwe babiterwa
no kubura intungamubiri cyangwa se no kubura intungamubiri z'ubuzima bwabo bikaba byaratangiye mu ivuka ryabo. Hariho abagiye bagira amaraso akemye, hari abatarahagiwe mu gituza cy'abanyina igihe babonsaga. Ibyo nabyo bishobora kubashora mu ngeso yo kwiba. Reka tubisesengure twumve icyo ijambo ry'Imana ribivugaho. Nanone ibyo bamwe babiterwa no kubura intungamubiri z'ubuzima bwabo, bikaba byaratangiye mu ivuka ryabo ubwo bifuzaga kurya bakiri impinja, maze imibiri yabo ikabura ibikenewe igasonza. Abo nabo bashobora kwiba. Ndetse hari n'ababatwita maze abana bagasonzera mu nda, bagakunda kuvukana amaraso make cyangwa se akennye, amara yabo akumakara. Abenshi bakavuka batituma, bakarwara indwara zo kutituma ari impinja. Uruhinja rukaba rwamara iminsi 3 cyangwa 4 ndetse n'icyumweru rudashobora kwituma. Inkomoko yabyo iba yarakomotse ku mirire mike ya nyina igihe yasamaga inda ye, akananirwa kurya no kunywa, maze ibyo bigatuma umwana azavukana amara ashonje kandi yumagaye, atagira ururenda rushobora gutuma yituma. Ibyo nabyo biri mu bitera indwara. Noneho konsa amashereka adafite intungamubiri zihagije, wongereyeho no kwica gahunda y'amasaha yo konsa umwana, cyangwa se umwana akarereshwa ibindi bitari amashereka ya nyina. Kenshi umwana akajya agaburirwa ibyo atishimiye. Ibyo nabyo biri mu mpamvu zatera umwana kuba umujura. Kuba atarahaze nyina mwonsa, kuba nyina atarabashije kwigaburira mutwite, kuba yaramaze kuvuka yagera igihe cyo kurya no guhabwa imfashabere mu mezi 6 ntazihabwe, kuba yarashonje ntabona amashereka ahagije, kuba yaragiye agira ibyo akeneye akabibura mu buzima. Ibyo nabyo biri mu mpamvu zatera umwana kuba umujura. Kumwima ibere ukamuha ibyo kurya gusa, ibyo amaherezo byamuzanira kutanyurwa, amaherezo akiba kandi akagira n'akandi kaga kenshi. Ikindi gitera umwana kuba umujura ni ukumuhata gutanga utaramwigishije inyungu yo kubana neza n'abandi. Ibyo muzabisoma mu gitabo cyitwa Twebwe n'Abana Bacu ku rupapuro rw'124. Ibyo nabyo biri mu bitera abana kuba abajura bakiba. Rero niyo mpamvu bantu b'Imana ingeso mbi zitera indwara. Ibi bishobora gutera indwara nyinshi. Ndetse aha barakomeje baravuga bati ibi tubyerekaniye kubamenyesha ko kurandura ingeso mbi bitoroshye. Ari nayo mpamvu dusaba Imana kugira ngo idufashe kudukorera uwo murimo wo guhindura ingeso. Kandi burya ushaka ibyiza umubwirwa no kubishakashaka. Ikindi nanone kandi dusabwa kumenya nuko kubyara umwana ukurusha umwete, ukurusha ubwenge, ukurusha gutunganya, bizagusaba umuhati mwinshi no kwigomwa ibyo wakundaga. Ingeso nyinshi z'abana bazikomora ku babyeyi. Ushobora no gukora ikibi rimwe gusa ukaba ugihaye umwana uri mu nda yawe, akazakivukana kandi akazagikurana. Ibyo wenda dufashe nk'urugero, igihe Aburahamu na Sara basuhukiraga mu Egiputa kubera inzara, muribuka ko mu gitabo cy'Itangiriro mu gice cya 12 ku murongo wa 10, Aburahamu yabwiye Sara ngo babeshye ko Sara ari mushikiwe nibagera mu Egiputa, kuko ari umunyagikundiro ngo abanyegiputa bataza kumubona bakica Aburahamu kugira ngo bacyure uwo mugore. Bagezeyo icyo kinyoma barakibeshye, ariko ntago byatinze. Isaka wavutse mu maraso yabo nawe yanduye iyo ngeso. Mu Itangiriro 26 uhereye ku murongo wa 1, nawe yahungiye mu Bafilisitiya kwa Abimeleki, atangira kubeshya ngo Rebeka ni mushiki we. Ingeso y'umubyeyi rero ikunda kugenda mu maraso y'umwana, maze bikabihererekanya murage, kandi bikazaba indwara itinda gukira bitewe nuko igenda nanone yiyongera mu maraso y'abamukomokaho. Tudatinze,
indwara nyinshi zikomoka ku kutumvira amategeko y'ubuzima. Iyo dusomye muri kino gitabo cya Rengera ubuzima ku rupapuro rwa 10 mu cyigisho kitubwira ngo igituma habaho igihe Imana idakora ibitangaza, harimo aya magambo page y'110, haranditse ngo abantu benshi biteza indwara kubwo kutitegeka, babaho imibereho idahuje n'amategeko agenga ibyaremwe cyangwa se n'amahame agenga imibereho iboneye. Abandi birengagiza amategeko y'ubuzima mu byo barya, bakirengagiza amategeko y'ubuzima mu byo banywa, bakirengagiza amategeko y'ubuzima mu byo bambara ndetse no mu byo bakora. Akenshi bibi nibyo ntandaro yo gucika intege. Abantu baramutse bongeye kugira amagara mazima, abenshi bakomeza kugomera amategeko y'Imana agenga ibyaremwe n'amategeko 10. Bibwira yuko Imana ibakijije baba bafite umudendezo wo gukomeza kubaho imibereho irwanya ubuzima bwabo. Imana iramutse ikoze igitangaza cyo gukiza bene abo bantu, yaba yoshya abantu gukora ibyaha. Nshuti rero bavandimwe, reka Imana idufashe kugira ngo twihane ingeso mbi, tubone gukira indwara ziterwa n'ingeso mbi cyangwa se zikomoka ku ngeso mbi. Hariho icyo Imana yadusezeraniye kugira ngo dushobore gukira ingeso mbi kandi dukire n'indwara n'umuvumo wazo. Mu gitabo cyo Kuva mu gice cya 23 ku murongo wa 20 yaravuze iti, dore ndatuma marayika imbere yawe akurindire mu nzira, akujyana aho nakwiteguriye. Mumwitondeho, mumwumvire ntimukamugomere, kuko ataza ababarira ibicumuro byanyu, kuko izina ryanjye riri muri we. Ariko numwumvira by'ukuri ugakora ibyo nzavuga byose, nanjye nzaba umwanzi w'abanzi bawe n'umubisha w'ababisha bawe. Ku murongo wa 25 hati, kandi muzakorera Uwiteka Imana yanyu, nayo izaha umugisha umutsima wawe n'amazi yawe, kandi nzakura indwara hagati muri mwe. Mu gihugu cyawe ntawe uzavamwo inda, ntawe uzagumbaha, umubare w'iminsi yawe uzawusoza udakenyutse. Iryo ni isezerano twahawe ku bantu babane n'Imana kandi bakayikorera, bazahabwa umugisha wo gukira indwara, kuko ubutumwa bwa marayika wa 3 cyangwa se Eliya wa 3, umurimo we ngo nuwo kugabanya umuvumo ku isi no guhagarika uwo muvumo, maze agasanganya imitima y'abana n'iyabase, akayihuriza mu kumvira amategeko y'Imana, yaba amategeko y'ubuzima, yaba amategeko mbonezamubano, amategeko 10, ayaba amategeko yo kwirinda, yaba ndetse n'andi mategeko yose Imana yadushyize imbere. Imana idushoboze gukomerera mu ruhande rwayo no kuyahagararamo neza, kugira ngo indwara ziterwa n'ingeso mbi cyangwa se indwara zikomoka ku ngeso mbi tubashe kuzikizwa n'ubutumwa bwiza ko ari wo muti w'umuvumo icyaha cyazanye mu isi. Imana idushoboze guherera mu ruhande rwayo, kugira ngo uwo mugisha w'ubutumwa bwiza yaduhaye utubere umuti uvura kandi umuti ukiza amahanga. Yesu nagaruka azasanga ubutumwa bwiza bwaradukijije.